urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB, Rwanda Government Board. Uru rwego rwamaze kweguza komite nyobozi y'itorero Inkuru Nziza yo mu Rwanda. Ibi banza umenye neza ko nibaruwa cyangwa se nibaruwa ikomeye cyane yo kweguza iyi komite nyobozi. Ibi twabikoze mu cy'ibiganiro byacu twakoze mu nkuru yatambutse, tugenda tugaragaza ko ndetse Inkuru Nziza ifitemo ibibazo by'amakimbirane by'uko abayobozi baryo batujuje ibisabwa. Ibi munyemerere ndaza kubabwira ibintu bigera muri 6 uru rwego rwashingiyeho kugira ngo ruhagarike iyi komite. Iyi komite rero yamaze kweguzwa, yamaze gukurwaho, ndetse iyi nibaruwa urwego rw'imiyoborere y'igihugu RGB ni ibaruwa iravuga ngo Kigali kuwa 20 z'ukwezi kwa 5 umwaka w'2026, ref nomero 441 akarongo kabaremye RGB akarongo kabaremye CO akarongo kabaremye 2026. Pasiteri Ngendahayo Juvenal, umuyobozi w'itorero Eglise Inkuru Nziza yo mu Rwanda Kigali. Impamvu gukuraho inzego z'ubuyobozi bw'itorero Eglise Inkuru Nziza yo mu Rwanda kubera kutubahiriza amategeko. Bwana muyobozi w'itorero, inshingiye ku itegeko nomero 056 akarongo kaberamye 2016 ryo kuwa 16 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2016 rishyiraho urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB, rikanagena inshingano, imiterere n'imikorere yabyo. Inshingiye ku itegeko nimero 72/2018 ryo kuwa 31 z'ukwezi kwa 8 umwaka w'2018 rigena imitunganyirize n'imikorere by'imiryango ishingiye ku myemerere. Inshingiye ku ibaruwa yagejejwe ku rwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB kuwa 30 Mata umwaka w'2025 n'abashumba 9 ba Eglise Inkuru Nziza mu Rwanda bagaragaje impungenge ku buryo amatora y'abayobozi b'itorero yakozwe. Banza wumve neza cyane rwose, ibi nibyo ukwiriye kubanza gusobanukirwa neza uko byatangiye, ku buryo amatora y'abayobozi b'itorero yakozwemo no kuba bamwe mu bayobozi batujuje ibisabwa n'amategeko. Inshingiye kandi ku ibaruwa ya komisiyo y'ubugenzuzi bw'imari n'imikorere y'itorero yandikiye urwego nkemurampaka rw'itorero ikanashyikirizwa RGB igaragaza impungenge zijyanye n'uburyo manda y'ubuyobozi yongewe mu buryo bunyuranije n'amategeko. Inshingiye ku isesengura ryakozwe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB mu mikorere n'imiyoborere bya Eglise Inkuru Nziza mu Rwanda, byagaragaye ko icya mbere ni ibintu 6 uru rwego rwashingiyeho kugira ngo rufate icyemezo ndetse rusese iyi komite nyobozi y'itorero Inkuru Nziza. Icya mbere banza wumve, icya mbere banza ucyumve neza. Kuwa 28 Mutarama umwaka w'2025 inteko rusange y'itorero yafashe icyemezo cyo kongera manda ya komite nyobozi imyaka 5 nta matora akozwe kandi nta shingiro ry'amategeko ribyemera. Icya kabiri, umuvugizi w'itorero
Pasiteri Ngendahayo Juvenal atujuje ibisabwa n'itegeko rigena imitunganyirize n'imikorere by'imiryango ishingiye ku myemerere, by'umwihariko ibijyanye n'amashuri asabwa. Bivuze ko uyu mushumba nta mashuri, kandi mwibuke mu kiganiro twakoze, mu nkuru twakoze, twababwiraga ko uyu mugabo nta mashuri afite. Icya gatatu, inzego z'imiyoborere zidafite uburyo bunoze kandi bwo kubazwa inshingano mu miyoborere, aho bigaragara ko hakoreshwa ikimenyane kudakorera mu mucyo, kudaha umwanya abanyamuryango mu byemezo bifatwa. Mwibuke ko iki kintu ndetse muri ya baruwa naho byari birimo ko bakoresha icyene wabo, ndetse kandi ko bagenda batanga ubuyobozi biturutse ku cyene wabo. Icyo ni icya gatatu. Icya kane, urwego nkemurampaka rutabashije kuzuza inshingano zarwo no gukumira, gusuzuma no gukemura amakimbirane byagaragaye mu muryango. Bivuze ko n'urwego narwo rwakomeje gukemangwa cyane kubera ko rutakoze ibyo rugomba gukora. Icya gatanu, hari amakimbirane akomeje kugaragara mu buyobozi bw'itorero ndetse no mu kutubahiriza amategeko agenga imiyoborere n'imiryango ishingiye ku myemerere, kabone n'ubwo hashize igihe bimwe mu bibazo ubuyobozi bw'itorero bubizi. Ahangaha rero baza wumve ibaruka ngo bityo mu nyungu z'umuryango cyane cyane kugira ngo himakazwe amahame y'imiyoborere no gushyira mu bikorwa imishinga y'itorero Eglise Inkuru Nziza mu Rwanda mu buryo bukurikije amategeko, hashingiwe ku bubasha ihabwa n'amategeko, RGB ifashe icyemezo bikurikira. Banza wumve ibyemezo bafashe bikurikira, ndetse n'ibyemezo rwose ugomba kubanza kumva. Icya mbere, gukuraho inzego z'ubuyobozi bwa Eglise Inkuru Nziza mu Rwanda, harimo komite nyobozi, urwego nkemurampaka, gushyiraho komite y'inzibacyuho izayobora itorero mu gihe cy'amezi 6. Icya gatatu, komite y'inzibacyuho izaba ifite inshingano zikurikira: kuvugurura amategeko shingiro, imiterere n'amabwiriza ngengamikorere by'itorero kugira ngo bihuzwe n'amategeko, gutegura amatora y'inzego z'itorero mu buryo bwubahirije amategeko, gukurikirana imicungire y'umutungo n'imari by'itorero mu gihe cy'inzibacyuho, gutegura igenzura ryigenga ry'imari n'imikorere by'itorero. Komite y'inzibacyuho ntiyemerewe kugurisha, gutanga, kugwatiriza, guhererekanya cyangwa gufata ibyemezo icyo ari cyo cyose kigamije kwimura cyangwa kugabanya umutungo w'umuryango, keretse hari uburenganzira bwanditse kandi bwihariye butanzwe na RGB cyangwa izindi nzego bifitanye ububasha hakurikijwe amategeko. Icya kane, urwego rushinzwe kugenzura umutungo n'imari rurasabwa gukomeza gukora inshingano zayo mu bwigenge, mu mucyo no mu gutanga amakuru akenewe n'imikorere n'imicungire y'umutungo n'imari by'umuryango mu gihe cy'inzibacyuho. Icya gatanu, inzego zose zakuweho zisabwa gukora ihererekanyabubasha, inyandiko, umutungo n'imari by'itorero mukimara kubona iyi baruwa. Icya gatandatu, abagize itorero n'abayobozi baryo barasabwa kubahiriza ibi byemezo no kurinda ibikorwa byose bishobora guteza umwuka mubi cyangwa amacakubiri
mu banyamuryango b'itorero. Mugire amahoro. Uyu nguyu wasinye, uyu yitwa Picard Uwicyeza Doris. Tariki ya 21 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi 2026 ku isaha y'isa 8:57 n'amasegonda 15 cyane rwose. Arasinya Dr. Doris Uwicyeza Picard, umukuru w'urwego. Bimenyeshejwe Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Bimenyeshejwe kandi abagize inzego n'abanyamuryango b'itorero, umuyobozi wa Evangelical Alliance, umuyobozi wa Link, ubwo ni ukuvuga ngo ni umuyobozi mukuru w'urwego ruyoboye amadini n'amatorero mu Rwanda. Imana rero ikugire neza wowe wakomeje kubana natwe, kandi ikiganza cy'Imana kikomeho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka nkubwire ngo uyu munsi wa none wamaze kumva neza ukuntu ibibazo bimeze. Ubu ngubu bamaze kweguzwa. Ibi twagiye tubabwira mu biganiro twakoze mu minsi yatambutse. Mureke rero mbabwire ko ibiganiro byacu biba byizewe. Narebabwiye njyewe sinjya kuvuga gusa ibintu bibonetse, njyewe mvuga ibintu biba byizewe. Imana rero ibaho umugisha, kandi Uwiteka Imana barinde, ndetse abarebane amaso y'imbabazi. Ikiganza cy'Imana gikomeze kubazaho mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Shalom, shalom.